Yesa ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uno mungo abanyarwanda je skizo mipanga cyo gire mu kuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazi mbanje kubasuza mbifuriza amahoro y'Imana nyagasani gukomeza kubana namwe ndetse gukomeza guhirwa mu byo mukora umunsi ku munsi ndagira ngo maginga yangaya tuganire kubijyanye na space yirwikorwa umunsi wa none ikorerwa umukobwa w'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi witwa Eric Semuhungu maginga yangaya urubura barizwa mu murwa mukuru wa Kigali aho yagiye bitari ku bushake bwe ahubwo nkuko abyivugira aho yajyanywe kuri negotiation z'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'uyu mukobwa w'abanyarwanda Eric Semuhungu ngo bimeze biterera Eric Semuhungu nkuko nagiye mbibabwira ndetse namwe uko mubizi ngo yagiranye negotiation n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yaho bari bamumaze iminsi bamufite afungiye muri gereza ya immigration ya Nevada aho umwe mwese muzi nka Las Vegas rero ngo nyuma yaho baje kugirana ibiganiro bakora deal ivuga ko witwa Eric Semuhungu nk'umuntu ugaragaye nk'umwere udafite ikosa na rimwe ariko akaba adagishaka kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika agomba rero guhita ataha mu gihugu cy'u Rwanda dore ko no mu kugira ngo ibyo bintu anagaragaze ko ari byo koko ibyo avuga ko ari ukuri yatubwiye ko yamanutse nta mapingu yambaye ndetse koko natwe tubibonye tubona nibyo koko njyewe ifoto nabonye za Eric Semuhungu na pingu nabonye yambaye ariko tuza kongera kwibaza sasa nk'abahanga mu bijyanye na analyse yanga se abahanga basanzwe bamenyereye ibijyanye n'amategeko ndetse rimwe na rimwe wenda tutanakoresheje n'amategeko tugakoresha inyurabwenge uri kuvuga ngo uwitwa Eric Semuhungu yararebye aravuga ati jyewe abantu bo kumbuga nkoranyambaga hafi ya bose ndabazi ni nzanga ndaza kuza kugira ibintu mbasobanurira kandi baraza kuza kubyumva ababyumva ntibabyumve ababyumva banabyumve ariko nanone nge ndi umwe mu bantu babashije kuba bagirirwa amahirwe yo kujya ku ishuri nkiga make ariko muri make nize nagiriwemo umugisha ndetse n'amahirwe yo kuba ntapfa kwemera buri kintu cyose ntabanje gukoresha capacity intellectual mfite urumva umuntu yakoze ibyaha ari nabyo byatumye aza gukurwa mu rugo ndetse no mu kazi agahagarikwa kugira ngo babashe kuba bajya kumucumbikira handi hantu baraba barimo baramureba neza ndetse banamukorera ibyangombwa bituma adakomeza kuba mu bantu mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika sinzi rero ahantu byaje kugera biza kuvamo yuko habaho deal cyangwa se habaho icyitwa ubwumvikane hagati y'igihugu n'umuntu kugira ngo uwo muntu akorerwe nanone icyo bita reinstallation bamukure mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamusubize iwabo mu rugo ibyo nabyo ni ibintu umuntu yagombye kwicara agatekereza wenda ntabwo nabyo byatuzinduye ariko gusa maze kuguhereza image y'ukuntu ibintu bimeze nawe uri umuntu mukuru ushobora guhita utangira gutekereza mu buryo bwawe ndetse ukabasha kuba wakwikuriramo igisubizo reka wenda tureke gukomeza gutinda kuri ibyo ngibyo ariko noneho twongere turebe ese Eric Semuhungu abayeho nk'uko twari kwizeye ko ashobora kubaho cyangwa abayeho ubundi buzima noneho bushobora kumushyira mu kangara tete karenze ka kandi ubwo yahora arimo ubwo yari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yavuye bitari ku bushake ubundi ikosi iyo ribayeho ukarihanirwa bikubera isomo uhita uvuga uti jyewe ibi bintu ubwo mbonye ko ari ikosa banabinyeretse wenda njye ntabwo nemeraga ko ari ikosa neza ariko ubwo babimpaniye menya ari ikosa rikomeye cyane reka nijijishe ndebe uko nabigenza ariko ibi bintu ntibizasubire ibi bintu
bimpaye isomo ry'ubuzima rituma ntazongera kubaho nk'uzapfejo. Erike se muhungu yagakwiye kugenda akicara, niba afite amafaranga koko akagura icyo kibanza cyangwa se akagura inzu yuzuye, agashaka n'utundi dufaranga dukeya, agakora ka business runaka gatuma akomeza n'ubundi kubaho ubuzima nk'ubwo yari abayeho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko magingo yangaye Erike se muhungu turimo turamubona mu mahenesi, turimo turamubona mu mapate runaka, kandi arimo araspending ashaka kongera kugaragaza ko akibayeho bwa buzima bwa hehe, bwa buzima bwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yari afite umurimo w'amaboko. Magingo aya ngaya nta murimo w'amaboko afite, arimo aragira gute? Arimo arashaka kwireinstala ndetse no kwiyubaka kugira ngo noneho wenda abashe kuba yajya gute, yajya muri muvuma asanzemo abandi. Erike se muhungu ntago yari wa muntu wo gutangira kujya ku mbuga nkoranyambaga no kwibutsa abantu ko hari abataramusuye, no kuvuga ko hari abamuvuze ubwo yari ari mu maboko ataraye, no gutangira gusobanura byinshi cyane ku bijyanye n'umwana ngo yahohoteye cyangwa se umwana yasambanyaga. Urumva uwo mwana afite abafamiliye be bashobora kuba bari no mu Rwanda cyangwa se hafi y'u Rwanda, bakomeje kumva uburyo uyu Erike Semuhungu yisobanura agambiriye kubeshya ndetse no kubakomeretsa mu mutima, bashobora kuba bakongera bakazamura ikirego. Ariko ibyo byose uyu muhungu ntago abasha kubyumva, kandi n'inama njye muhereza z'ubuntu, nubwo nanjye ndi mu bantu yavuze ko ngo bamutereranye ngo mu gihe yari afunzwe ngo batigeze bamuhamagara, anavuga ko ngo yanguriye bagari muri gereza, ndabyihanganira ndavuga nti rwose nta kibazo, niba warayinguriye nkayirya ubwo nayo biri mu byamfashije kuba nabyibuha bene aka kageni, ubwo nta kibazo rwose. Si nayo mpamvu wenda njyewe nje ahangaha kugira ngo mbace kuba nakora ikiganiro nk'iki ngiki. Iyi ngiyi ni conseil gratuit, nkatwe abantu basanzwe bakora ubuzi bwa consultance, umwanya ndimo ndafata magingo ya ngaya nongera nsubirasubiramo mpereza Erike Semuhungu inama, ni umwanya njyewe nagakwiye kwicara nkahemberwa. Ariko ndicaye ahangaha ndavuga ndi ni umuvandimwe, ni umugenzi wacu, twagakwiye kwicara tukagira gute tukamufasha nawe akabasha kongera kwisubira gusubira muri sosiyete nyarwanda. Nubwo wenda mbere atiyumvishaga yuko yakongera gusubira muri sosiyete nyarwanda, ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko magingo aya ngaya yamaze kwisangamo si ku bushake bwe, ariko tumufashe abashe nanone kugira gute, abashe nanone kongera kwiyakira. Afite ibibazo ndabyumva, kwiyakira kuba ukuwe ku mugati bleba, inyama za buri munsi amasteke, ukava hahandi wari utangiye kujya werekana buri munsi impapuro z'inzu ngo mu nzi wanjye, ntago biba byoroshye guys. Munamwumve rimwe na rimwe, munamwumve buriya jyewe ndimo nabwira abantu mugerageze kumva uyu musore, ntago biba byoroshye. Hamwe wari usanzwe ufite amamodoka agera muri atandatu wawe mu gipangu n'amagare akomakomeye cyane, kuko jyewe nageze kwa Erike Semuhungu byonyine tapi yiwe mu rugo yabaga ari amafaranga agera mu 500,000, iyo ni tapi gusa. Hari amagare nabonye yari ahantu muri garaje ubwayo, iyo magare igare rimwe rigura nk'ibihumbi nka 600. Ibyo bintu byose rero kuba wabita bakaguhambiriza bakagukubita 24 kumvuye ku butaka bw'igihugu runaka uzize igitsina cyangwa se wenda ikibuno, ntabwo ari ibintu byoroshye. Nabonye rero uyu munsi uwitwa Mbabazi Shadia ndetse n'umusore bita Jihadi cyangwa se uzaba kiriho Cyprien, bakoze space bavuga ko Erike Semuhungu akomeza kurengera ndetse no gushaka kubaho ubuzima butari bwo cyangwa se ubuzima butamukwiriye, yirengagiza ko yamaze kugira ahantu abantu twese tubaho mu buzima bumwe, nta muntu urutundi. Banamubwira ko rwose ashatse yagenda gake, ibyo kuba yagenda gake nanjye nongere mbisubiremo kandi sinzanahagarara kubivuga. Erike Semuhungu rwose nagende gake, aho ho nanjye nabashyigikira kuvuga ngo nagende gake,
kuko yihuse yabyaye bihumye kandi ndakeka amagambo ndimo ndavuga ururimi rw'ikinyarwanda buri wese arimo arayumva akabaze n'impamvu mba mbivuze mpamvu mbivuga rero ni iyi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ni igihugu cya mbere cyoroshye kukibamo ariko kukibamo bisaba kugendera ku mahame ndetse no ku mabwiriza n'amategeko igihugu kigendera nta muntu uri hejuru yundi nta n'umuntu uri hejuru y'amategeko abantu bose barangana imbere y'amategeko kandi uwari wese uko waba umeze kose mu gihe cyari cyo cyose uhungabanya umutekano cyangwa se wenda ugasanga hari abantu barimo baragaragara ko basagariwe bitewe n'ibyo urimo urakora mana nyagasa uzamuka ku kicukiro amara kugera ku kicukiro hari undi muhanda uzamuka hakurya bahise ngo Madrid ni muri Espagne papa ibi babwira ntagari igikabyo abantu bashobora no kuvuga se kuki mwese mwakomeje kugenda mugaruka kuri Eric Semuhungu nukubera ko Eric Semuhungu uburyo we yafashemo bino bintu cyangwa se wenda uburyo yorohejemo biriya bintu bye yarabyoroheje cyane yabonye ko ari nk'agakino koroshye cyane abantu benshi baba deported ari abashobora kuba deported bazira ubujura hari abashobora kuba deported bazira ibiyobyabwenge bikibyo ariko icyaha cyo gusambanya umuntu mukabona kigatuma uba deported ubona icyo ni icyaha ushobora gukoraho wagikorera hose mu gihugu cyaricyo cyose wagera ahandi hantu abantu bakajya bagerageza kuba baguha kake ariko ugeze mu gihugu cy'u Rwanda iwacu ni amahoro baguhaye ubwisanzure bamara ku bwisanzure urishyize urizana ariko ugakomeza ku mbuga nkoranyambaga ugaragaza ko ntacyo byari bitwaye ari ibintu byari byoroheje cyane atari ibintu biri grave sinzi impamvu wenda abantu barimo barashaka kubigira nk'aho ari ibintu bikomeye cyane ni ibintu byoroshye ni ibintu byarangiye ni yenda gake ari ibyaha bitajya byoroha tujye tuvugisha ukuri icyaha cyo kwiba umuntu yibye inkoko umuntu yibye muri butike byo n'ibyaha umuntu ashobora kuvuga ati apo mu kijyane kwa Kabuga bagifunga wenda nk'ibyumweru bitandatu cyangwa se wenda amezi abiri nta kibazo umuntu yasambanyije undi mu buryo bwo kudraginga ukavuga ngo ni ibintu byoroshye niyo bamurekuye rega ari ukuntu ababyeyi batangira kujya babwira muri karitsi ati runaka mujya mumwitondera runaka mujya mumugendera kure agenda gake niyo mpamvu rero nabwiraga Eric Semuhungu ni mushuti wanjye kandi nkunda cyane njyewe n'impamvu wenda nsigaye nza no gukorana ibiganiro hano kuri YouTube ni ukubera ko adashobora kunyumva wenda nkavuga ni reka mbivugire hano ababishobora ashobora kumva abashobora wenda kuba yahereza umwanya bakagirana ibiganiro birambuye bajye bamugira inama nawe wenda n'ahantu abari aryamye muri Serena Hotel nk'uko akomeza kugenda bitugaragariza ni byiza cyane njyewe ndanabikunda iyo tugaragariza ko ari muri Serena Hotel ni byiza cyane kuko ni ahantu hari safe ni ahantu hameze neza cyane ariko nanone ninde muntu ukeneye kumenya location yawe Eric Semuhungu nta muntu ukeneye kumenya location yawe ahantu uri nta muntu ukeneye kumenya ibyo urimo nuko nguko kandi uyu muhungu yagiye yishyira hanze ubwe ku giti cye Eric Semuhungu kandi mbabwiza ukuri nta n'umuntu wari kuzanamenya na gahunda ze z'ibyo akoramo n'iburyo abikoramo wenyine yarigendeye ahamara gukora ibyo akora mu kabuno amaze gukora ibyo akora mu kabuno afata video amaze gufata video arongera arayigarura video yamfasheyo mu kabuno ahita yoherereza undi mugenzi we nawe ukora ibyo mu kabuno bafashe iyo video yo mu kabuno barayisakaza ibyo mu kabuno biza kurangira n'ubundi by'akabuno bibaye akabuno aha kabuno kamugejeje ni naho kamukuye kuko ni ibintu yivugiye wenyine ku giti cye yavuze ko ngo
yagiye South Africa, amaze kugera South Africa ahahurirayo n'umugabo we bakora ibya kabuno, umugabo aramufasha kubera kabuno amujyana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahitwa Las Vegas, ahitwa muri Nevada, amaze kumugezayo bakomeza gukora ibya kabuno, umugabo yitaba Imana amusigira imitungo, amaze kumusigira imitungo azana yundi mwana bakora ibya kabuno, akabuno gahita kamujyana muri immigration, biba ngombwa ko bagirana bagirana deal nkuko yabyi yabyivugira, niko ndimo ndabisobanura, bagirana deal na immigration ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akabuno karongera akaramuterura korongera akamugeza Kigali ndani mu Rwagasabo papa. Ibyo byose ni byakozwe na kabuno mu gihe gitoya cyane. So niba ibyo bintu byaragiye bikorwa na kabuno mu gihe gito cyane, wakitonze ukagenda gake niba ari n'ibyo byawe by'akabuno kawe ukagatanga mu buryo ushaka bwose ariko ukabikora mu bwiru. Buri ikibi iyo uzi gukora n'ibintu binyuranyije n'amahame ya Bibiliya, ni ukuba wabikora ngo ugire gute ngo ubisansibirize ubisakaze mu bantu. Erika se muhungu abantu baragukunda, abantu baragukunda banze no kukuvaho burundu izina ry'Imana, natwe turagukunda, ni nayo mpamvu ubona turimo turafata imyanya yo kugira ngo tuze tukuganire ngo nukubera ukuntu tugukunda, niduteze no kukwanga hoya. Ariko inama turimo turakugira maginga yangahe, ngira ngo wenda no muri immigration hamwe mwagiranye ne deal n'abanyamerika, ngira ngo waranabibonye inama zimwe na zimwe twagiye tukugira nizo n'ubundi wakomeje kugenda ubona muri image yawe, tukubwira tuti wo kabyaraho twese nta muntu utagera ahantu ngo akore ibyo akora ngo tukabikorera imbere ahabugenewe. Ariko se hari undi muntu wari wabona uzaga akora ibyo ngibyo yamara kubikora kabizana ku mbuga nkoranyambaga ati yewe nkubita gahunda gutya? Ibyo bintu nubwira uwo kabye, ibyo bintu byo gusambana, ibyo bintu byo guhuza ibitsina, ibyo bintu byo guhuza ibibuno, ibyo bintu byo gucurika bamwe bakahuza ibibuno abandi bagahuza ibitsina, ubwo ni ibintu byagakwiye kubera mu bwiru. Kandi nanone ibyo bintu byo guhuza ibibuno n'ibitsina ntago ari iby'i Rwanda, mu muco nyarwanda ntibinabamo, ni umuco murimo muragenda mwadukana kubera wenda indi migenzo cyangwa se wenda ibindi mwe mugenderaho. Ariko mu muco nyarwanda uwo ntago ari umuco wagakwiye guhabwa intebe, iryo ni ico rigiye kuza kwisiga mu muco nyarwanda. Iki ndakivuze abakinyangira bakinyangire, cyangwa se wenda ababinkundira babinkundire, ibi bintu byo guhuza amabuno n'ibitsina, ubwo iyo mvuze ngo guhuza amabuno n'igitsina, umwe azana igitsina undi akazana kabuno bagahurizamo, ibi bintu ubundi kuva na kera kubw'abami nta hantu nigeze numva wenda nko mu gitabo runaka bavuga ngo runaka na runaka ngo baryamanaga bahuje ibitsina n'ikibuno, nta hantu nzi byigeze bibaho. Uyu muco rero mwebwe mutangiye kugenda mwimika, ntago tuzi ibyo ari byo, ntituzi naho mubivana, gusa icyari cyo nzi cyangwa se icyo nababwira cyo maginga yangaya ni uko uyu muco n'uw'ikuzimu, ibi ni ibinyakuzimu ntago biba rwose pe. Ibi ni ibinyakuzimu, ni ikizira ndetse no ku Mana. Ariko mw'abantu mwe mujye mumbabarira, mumbwire ibaze nawe ikintu kuva na kera Bibiliya ibuza cyane ikavuga uti mwokabyaramo, ikintu bita ubutinganyi no kwica n'ibyaha bibiri Imana itababarira, ni ukubaho uzi neza wajya gusenga nk'uko uwitwa Eric Semuhungu yatugaragarije ko yagiye gusengera ahantu muri Restoration Church n'ibiki byose. Sinzi n'impamvu wenda abapastoro baho batigeze bakuderivura cyangwa se wenda ngo babonekerwe bakugira inama yuko rwose ibyo bintu ari amahano, wenda birumvikana da ushobora kuba warapayutse haragutse aho hantu, ariko nkeka ko hari n'abaganga bashobora kuba bahadoda cyangwa se wenda abamama basi gufuma amashuka bakahafuma, ariko ibyo bintu ntibiba umuco. Ibyo bintu rwose se muhungu gira uhinduke kandi wumve ko ugira privacy yawe. Naho ubundi nukomeza kwishyira ku karubanda, reka nze nkubwize ukuri ndagaswera mama,
nukomeza kwishyira ku karubanda ewe data we hari ibintu wokinisha niza utokinisha ibi nkubwira niko kuri ugenda ubaririza ibyo mba nkubwira mbambi kubwiye ubu ngubu hari ikindi gihe uzongera ukicara ukanyibuka ukavuga uti Jesu izo wa mipango nyamara wo kabyara we hari ibintu yambwiye kandi nagakwiye kugenderaho bitari ibyo ngibyo do saha nibere uzaba umbwira uzaba umbwira ikizakuba bitangira umuntu yumva ari ibintu bisanzwe ukavuga uti jewe ndakaga.